Hari umugore ujya guswera akagarama, agaceceka, ntakubwira ati aho umugabo mwiza, ati ngeza aha, ati hindukiza aha, garura. Jya ubibwira umugabo. Aho wumva atayigeza iba ari iyawe kabisa, imboro iba ari iyawe, ntawe ufite muba muyifatanyije. Jya ubwira umugabo niba yinjije mu gituba ugasanga arimo aracumita gusa, we hari igihe aba ari kuryoherwa, wowe warenganye. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora. Hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo. Umwihariko wa Super Stamina ni imbaturamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Jya umubwira ati chéri, washyize hano, ukagira gutya ugahindura. Nimba uri mu gituba ugire gutya. Ugire gutya imboro uyikaragire. Iyo ugaramye, man, mujye mumenya gutanga keya. Igituba umva kirashyukwa, kikagenda kikazana amazi. Nyaboneka noneho iyo yakunnye biba ari akarusho. Wa mukobwa ugasanga nyine uri muri toratoza utuntu wakora ku musore, ukamubwira ati chéri, wambaye nabi, chéri, wambaye agashati kazinze nabi. Mbese kugira ngo uze kubimwereka, ujye watura ubimubwire. Ntugapfire muri Nyagasani ngo uribwe n'umushyukwe. Man, igituba kiraryana ku buryo ki wanasara ku musozi ukirukanka. Cyane cyane musore, buriya igituba cyashyutswe kigira umuhumuro wacyo. Wallahi, niba waba uvuye muri douche ukoga inshuro 1000 washyutswe, igituba kigira umuhumuro wacyo mwiza cyane, kuko ni abagabo bawumva. Hello guys, mbanje kubasuhuza abari hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye bakunda kunkurikirana cyane. Uwiteka ajya abamera umugisha cyane. Ikiganiro njya gukora aha ngaha mugikurikirane neza, ugihe umwanya, kandi mbibutsa ko wa mwana utaragira imyaka 18 atemerewe kureba ikiganiro cyanjye, kuko ibi bintu mba narabigeneye abantu bakuru cyangwa urwangavu. Urwangavu ni urubyiruko nyine rwemerewe kuba rwabireba. Ya, uyu munsi ngiye kuganira ku kiganiro cyerekeranye n'ukuntu umukobwa ashobora gushyukwa yicaranye n'umukunzi we. Uri kumwe n'umukunzi wawe, wowe mukobwa ukabishaka ariko ukabura buryo ki. Murabizi intege zacu zo kubivuga ngo chéri, ndagushaka, mugabo mwiza, ndagushaka, ndumva ameze nabi. Mujye mutinyuka mwisabire abagabo. By the way, njye ntabwo nashyukwa ndi kumwe n'umusore ngo mbure kubimubwira. Ujye ubimubwira. Ugasanga umukobwa nyine hari geste afite zimuranga ko yashyutswe, ariko akabura uburyo ki abivugamo. Ubundi biranga uwo mukobwa nyine ukuntu aba ameze, cyane cyane kenshi iyo ari kumwe n'umukunzi atabivuze cyangwa ngo yature abibwire chéri wabimenye. Ugasanga umukobwa yicaye wenda nko mu ntebe, umusore yicaye hariya. Hari ukuntu ureba umusore nyine nawe ukamukurura, Neza ukabona fresh. Ugasanga nyine ni ya maguru yacu. Ubundi iyo niyo système yo kugaragariza abasore nyine ko tubashaka. Hari geste dukoresha. Icya mbere ni uguhindura indebo, Niba wamurebaga muri guseka, uhindura inseko, mbese sound y'inseko igahinduka kugira ngo umugabo aze kumenya neza ko wabishakaga. By the way, mujye mutanga n'ibyo bimenyetso bigaragara, ureke gupfira muri Nyagasani. Ugasanga nyine tu amaguru, niba twicaye mu ntebe, amaguru yanjye ameze gutya, ntabwo aba ari hamwe, Kuko uba washyutswe umushaka, mbese igituba cyarese fresh, ku buryo mbese uzi ko bonyine we ntiwanapfa no kuwumva wowe nyirawo. Urabizi neza, umukunzi wawe umaze kumwereka gutya izo geste kugira ngo umwereke ko umushaka, ni ukugira ngo mujye muri cya gihe cy'imibonano. Cyane cyane ntukajya ujya mu mibonano ngo ugende umeze nk'umuntu w'inka, umere nk'umuntu w'amatungo nyine. Uragenda umugabo ukamwitaho, ukamuhata keya: chéri, chouchou, sweetie, mutima, je t'aime, I love you, nagupenda. Mbese indimi zose urazivuga. Umusore ukagenda neza neza, ukamwegeka ahantu ku buriri, ukamukarisa kabisa, ugahera hano, ubundi uhera hano mu bwanwa, ukamanuka umusoma umubiri wose, umusoma ku mabere, ukamanuka ahantu hose kugera igihe uri buze konka igitsina cye. Murabizi, nta muntu wajya mu mibonano mpuzabitsina adafite isuku. Ugomba kuba ufite isuku, umugabo ukamutegura, wamara kumutegura ku buryo ubona imboro yazanye ururenda, Umugabo akaza nze kuri côté y'umugore. Umugore ubundi umuhata keya, umugore nawe uramusesa, ukamwonka igituba, ukarigata ahantu hose, kuko ndabizi neza njyewe ntabwo najya guha umva uwo ari we wese. Sinshobora kujya guhura n'umuntu mfite isike. Murabizi isike nyine tu, ndumva nawe byatera isoni ngo ugende usanga hari n'umukobwa. By the way, abadada nyine tu, ugasanga umudada akunda guswerana ariko ntabwo azi gukora isuku y'igitsina. Mu buzima hano hantu hagomba kugira isuku kurenza no mu maso. Kugira ngo umugabo aze kumenya neza ko washyutswe. Kuri côté y'umugore, niba ugiye mu mibonano mpuzabitsina, genda muri douche, ukarabe, wiyogoshe insya, igituba gikube neza, fresh, gike, ku buryo uri buze ukagarama umugabo, cyakora akavuga ati: "Umugore wanjye igitomati." Mbese ku buryo umugabo ari bubyumve, uzi iyo ari kuguswera, man, mboro wayiryoheye fresh, urimo uyumva neza, urabona ukuntu umeze, urayikaragira, Igituba wacyogosha, umugabo akakijyamo, akakubitamo izuru ku buryo uriya muhumuro nta n'ahandi hantu yawumva, akacyonka, ya mishini akayikurura, akajya ashyiramo ururimi, akawukarisa ahantu hose, ibere rigahagarara nubwo ryaba ryaraguye, naryo akarikozaho akarimi. Noneho cyagihe rero wa mukobwa wamwigisha uburyo ki mu gihe umugabo ari kuguswera, ntukajye ugira gute imboro. Umugore arayiririmbira, atazaza iwanjye ngo uvuge ngo man, kuriya mutata yantwaye umugabo. Ujya umenya gutanga akaya, nibyo mba ndi kukubwira, kugira ngo urugo rwawe rukomere cyangwa urukundo rwawe rukomere. Niba umugabo mu gihe cy'imibonano imboro yamaze kugukarisa, urabizi neza ko amaze kubikubwira, imboro yinjiye mu gituba, Ntabwo uguma hamwe ngo amere nk'umuntu uri gushora ukuboko mu ibasi. Urabizi, ibasi iguma hamwe ni ugushoramo ukuboko mu mazi, ukongera ukazamuramo gutyo. Niba imboro iri mu gituba, jya ugerageza uburyo ki ubuje. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora. Hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu: 079 04 59 63 2.